nongeye kubasuhuza inshuti bavandimwe abari hafi n'abari kure mu rwanda muri afurika ku migabane yose igize isi kandi mbifuriza amahoro y'imana no kugirirwa neza nayo nihanganisha nawe utamerewe neza muri aka kanya nkubwira ngo humura ntabwo ariko bizahora ntabwo ariko bizahora nawe imana yakugirira neza wowe uyerekeza umutima wawe wose niyo mutabazi kandi niyo murengezi wacu turaheza ati vi turagarutse na none muri rwa rwego rwo kubagezaho imitungo itimukanwa ndetse n'iyimukanwa igurishwa ikodeshwa ndetse no kwamamaza ibyo mukora turahababereye rero kandi turabashimira cyane ko muri abafatanyabikorwa beza tubashimira cyane ndabashimira ko mukomeje gukora sabusikarayibu ndetse na notifikasheni ndagusaba kandi nawe utarayikora kugira ngo uyikore ni byiza kuri twe ni byiza no kuri wowe kuko bizajya bidufasha gukorana no kubona amakuru ku gihe tukiyashyira kuri cano agahita abageraho mukabibona tutarabaha link namwe rero mukayitanga ku bandi hanyuma cyangwa se mukigurira kandi nkunze kuvuga ngo igurire kandi niba utabibashije we muri ako kanya uhereze inshuti yawe cyangwa n'abavandimwe bihahire aha iyi modoka rero tubazaniye ni imodoka nziza murabibona ni imodoka ikiri nshya yo mu bwoko bwa toyota toyota rava fo ni imodoka ikiri nshyashya nkuko na yundi wabwiye yakozwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu iragurishwa miliyoni makumyabiri n'imwe murabibona rero ko hari imodoka nziza yigure cyangwa se irangiye inshuti yawe hanyuma ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri watsapu zeru karindwi umunani umunani karindwi gatandatu cumi na gatandatu mirongo ine na rimwe turabamenyesha kandi ko mu rwego rwo kwamamaza tuzajya tubamamariza uyu mwanya turabereka umuntu uzi gukora imitako niba ukunda imitako ushobora gushyira mu nzu yawe hano hari imitako myiza wakwigurira cyangwa se ukarangira inshuti yawe ushobora kuyirangura kandi ku giciro cyiza ukagenda ukayicuruza ushobora no gukoresha komande yawe mu rugo rwawe cyangwa se mu buryo ubwo aribwo bwose waduhamagara rero ushatse iyi mitako tukaguhuza n'abayikora bakagufasha nanone kandi turamenyesha ko muri complete biriding sorotions baba bafitiye ibikoresho byiza byo mu nzu ndetse n'iby'ubwubatsi naho muhagere mwihahire turabakunda complete biriding sorotions tubafitiye amatapi meza agezweho mushobora gukoresha mu masare mu mahoteli ndetse no mu mazu ibara ryose washaka warihasanga tubafitiye kandi amakaro meza y'amasubyo akunzwe na benshi tubafitiye inzugi zikomeye utasanga ahandi ku giciro cyiza tubafitiye kandi wota porosingi umuntu gukoresha mu gusakara zimwe benshi bazi kuri rofingi tubafitiye kandi purayima ku giciro cyiza ni karibu uhakenera ibindi bisobanuro yahamagara zeru karindwi umunani kane tandatu gatanu cumi na gatanu mirongo ine na gatanu cyangwa se zeru karindwi umunani gatano, umunani makumyabi na gatanu cumi na gatatu mirongo ine n'umunani murakoze cyane